Ibihe byiza nshuti bakunze mukurikiye ibiganiro byacu. Nizere ko rwose mwagize umunsi mwiza cyane, nizere ko mwagize icyumweru cyiza cyane. Kuri uyu munsi tubazaniye transfer ziri kuvugwa hano mu Rwanda, cyane cyane mu ikipe ya Rayon Sport. Bareyo rwose nimwicare hamwe, mbabwire transfer eshanu zigomba kuba zakorwa muri iki cyumweru kitarenze. U Rwanda murabizi ko rudafite abakinnyi benshi, ariko ikipe ya Rayon Sport igomeje kubashakisha. Ni abakinnyi batanu ngiye kuba nakubwira bagomba gusinya muri iki cyumweru b'Abanyarwanda. Abanyamahanga bo nabo bari gutekerezwa, ariko kuri ubu ngubu amakuru tuvana muri za ndani cyangwa se muri ndani mu bayobozi ba Rayon Sport, ni abakinnyi batanu bagomba gusinya muri iki cyumweru. Ndagira ngo wicare hamwe ukande subscribe, ubundi bwo nkubwire aba bakinnyi bakomeye cyane muri Polisi, muri Mukura ndetse no mu ikipe ya APR. Wowe icyo gusaba ni kimwe, ni ugukanda subscribe, ubundi bwo tukaba twakizamukira tukabwirana cyangwa se nkakubwira aba bakinnyi bagera kuri batanu. Ku isonga haraza umuzamu wa APR bamwita Ishimwe Pierre. Uyu Ishimwe Pierre kugeza ubu nta ikipe afite. Ubu ngubu ikipe ya Rayon Sport yamaze kuba yamwegera imubaza niba yakinira Rayon Sport, avuga ko rwose nta gihindutse cyangwa se nta kibaye yayikinira mu gihe yaba yumvikanye n'abayobozi ba ekipe ya Rayon Sport neza cyane. Undi mukinnyi ni umukinnyi bita Ishimwe Christian. Uyu Ishimwe Christian akinira ekipe ya Polisi. Ejo bundi ubwo umukino warangiraga wa shampiyona, baramubajije ngo uri tayari kuguma mu ikipe ya Polisi? Avuga ko ikipe ya Rayon Sport yaba irangije kuba yamwegera, nibikunda agomba kuba yajya muri Rayon Sport. Na n'ubu ikipe ya Rayon Sport yakomeje muri izo deal, ivuga ko nta gihindutse muri iki cyumweru uyu mukinnyi Ishimwe Christian ari buze kuba yasinya 5 kuri 5. Abareyo muhaguruke mushimire umusore wanyu rwose wahoze akinira ekipe ya APR, agakinira Rayon Sport. Ni mumushimire ku bw'intambwe ateye yo kugaruka muri Rayon Sport. Bamwita Mugisha Gilbert. Nawe ari kuvugwa mu bakinnyi bagomba kuba baza mu ikipe ya Rayon Sport. Ni amakuru rwose yagiye ahagaragara kuri iki cyumweru ubwo n'ejo hatambutse rwose, avuga ko uyu Gilbert nta gihindutse, nubwo ari mu ikipe y'igihugu, agomba kuba yasinyira ekipe ya Rayon Sport. Undi mukinnyi rwose abantu batari biteze, we nta nubwo ari Umunyarwanda, ariko ndagira ngo mbabwire ko ari Umurundi, bamwita Saki. Uyu Saki wo mu ikipe ya Mukura rwose yarangije amasezerano, agomba kuba yaza muri Rayon Sport kuri miliyoni 15 z'amanyarwanda. We byamaze kurangira, yamaze no kwemerera ekipe ya Rayon Sport. Igisigaye ni ukuza agatereka umukono ku masezerano ya ekipe ya Rayon Sport y'imyaka 2. Undi wa nyuma, ari nawe tugiye kuba twasezera cyangwa se twarangirizaho, nawe si Umunyarwanda, ahubwo akinira ekipe ya APR rwose, ni Umunyagana, bamwita Dawuda. Uyu Dawuda, ekipe ya Rayon Sport ya APR yamaze kuba yamusezerera, ariko amakuru ari kuvugwa nuko agomba kuba yaza muri Rayon Sport nta gihindutse. Mugire umunsi mwiza, mugire uwa mbere mwiza cyane. Ciao ciao.